ndabivuga ibi ngibi ni ibintu bikomeye cyangwa ni ibintu bitoroshye sinzi umunsi cyangwa igihe nanapfa ariko ndabivuga uko Imana ibimbwiye ndabivuga uko yabimbwiye sagara kugira ngo ntinye umuntu irambwira ngo uzambariza abantu ngo ko bahangayikishijwe n'ibya corona virus irambwira ngo uzabambarize ngo inzara iri imbere ha barayizi no gutwika bimanukira ariko ko reka banatwike kuko ni giye cyabo bagiye kumanuka koko abara abajura bambara ni fomo yindi ariko ntago bavuye mu kazi mbikwibutse bahinduye ni fomo baravangureka duhindura ni fomo ntituve mu kazi kuko ari giye cy'abantu reka twibishe bibiliya imana yarambwiye ngo yije gukoropa izanye nitorosho kugira ngo ikamure neza ariko ibi bintu mvuga ntago bibaryoheye ndabizi birasharira ariko mugomba kuwunga kuko imana yawumpaye no mugisha ukomeye cyane kuba twongeye kubana nawe ku Isezerano TV kandi twakwishimiye kuba warahisemo Isezerano TV niba uri mushya nawe ubuke gusiga ukoze subscribe kugira ngo ibigano byacu ntibizajye bigucika kuri kamera nk'uko mubibona turi kumwe na Adrien makuru makuru ni meze vo ndamahoro ndashima Kristo ari haciye iminsi tutaza ku Isezerano ariko n'ahandi hantu twari turi nta bindi twarimo no gusenga Imana tuyinginga kuko nubwo tuba twaje aha ngaha ku Isezerano TV ndetse n'ahandi hantu tujya ariko hari impamvu nyamukuru ituma tuza aha ngaha no kuvuga ngo mbere y'uko tuza aha ngaha ku Isezerano hari aho twavuye tuba turi gusenga mu masengesho nibyo byatumye tuvamo abo turi aba ngaba ku kigiye bakitwa abakozi b'Imana cyangwa abigisha b'ijambo ry'Imana rero hari n'igihe twibeta tubikaba ngombwa ko ibituba tubikuyeho tukongera tukajya imbere y'Imana kugira ngo tuyinginge tukongere tuyihendahende tunayibaza ibyo tugomba kuvuga cyangwa nuko tugomba kwitwara kuko biravuga ngo ntago tukira abacu ngo twigenge tukora rero iby'Imana ishaka kuko ari byo bikwiriye kuri twebwe tukagenda uko Imana ishaka kuruta uko twakumvira abantu so niyo mpamvu rimwe na rimwe tuzaza tukabwiriza tukigisha ijambo ry'Imana ariko tukanibita tukajya gusenga abari kugira ngo tumenye amakuru twongere tunamenye ko Imana itwishimira ko ntaho twatandukiriye kuko imodoka igira igihe buri mwaka bakayijyana muri kontrole moto yo esansi ishizemo igomba kujya kuri sitasiyo ikongera ikanywa n'umukristo yarakwiye kuzajya yisuzuma n'umukozi w'Imana akavuga ati se Mana ibyo mvuga nibyo nigisha ubundi racyanyishimira rero hari igihe tubura turi mu byacu by'umurimo w'Imana turi kwinginga Imana cyangwa turi no kwita no ku muryango niyo mpamvu rero ariko ndishimye kongera kuba nongeye kuza ku Isezerano TV murakoze Adrien tukiri mu muri ayo mavuta rero tugiye ko warumaze iminsi ubwo urimo gucaginga reka ariko mbyita uri gushaka amavuta reka tubanze n'isengesho kugira ngo ibintu byacu bize kugenda bize kuyoborwa n'umwuka w'Imana yego reka dusenge Mana data wa twese uri mu ijuru Imana ikora imirimo n'ibitangaza Imana ivuga bikayumvira yategeka bikaba umpaye umwanya mwiza ndetse kandi n'umunezero n'ibyishimo kubo duhaye umwanya wo kugira ngo tuganire tuvuge ibyo uba watubwiye ndetse ibyo dutuma kugira ngo dutumike kuko intumwa itajya yicwa ahubwo wo kugira ngo yicwe wayishe wayitumye niyo niwe wayica cyangwa uwatumye intumwa niwe bakica ariko intumwa ntago yicwa uduhaye umwanya mwiza mwami unyemerera umuntu wese uri ku Isezerano TV akurikirana ubutumwa ndetse ibyo tugiye kuvuga bibi byo guhimbaza undinde kwikakaza kandi undinde kwihimbaza undinde kuvuga ibyo udashaka kumvuga undinde kuvuga utavuze ahubwo mvuga ibyo wambwiye kandi mvuga ibyo umbwiye umwuka wera abane natwe tukugirire umugisha uri gukora imirimo n'ibitangaza mu izina rya Kristo Yesu amen. Adrien wari uvuze ko ufite umuryango
umugabo urubatse kuri wowe umuryango usobanuye iki umugore asobanuye iki kuri wowe eh byenda ntago ndo umugabo mfite umugore ndetse nabana ariko kuri nge kuba mvuga ngo nitwa Adrien mfite umuryango cyangwa umugore kuri kote yanjye ni ikintu kigari cyane gikomeye cyiza ariko ndu musore ntarabona umuryango cyangwa mbone umugore ubuzima mbayeho nubwo ndimo biri difera byenda si umwanya w'ubuhamya ahubwo ndaje hano kugira ngo mvuge ubutumwa Imana yantumye cyangwa yambwiye kugira ngo mbwire ubwoko bwayo ku muryango wanjye kuba nitwa umugabo ni ikintu gikomeye ni ikintu kinezeza kuko nari ndahantu habi ndi umusore naryamaga nshuramye ndabyibuka nabaga mu rugo rw'umuntu tukarara ku gitanda turi batanu nkarara nshuramye ariko ubu ndi umugabo ntago ndara nshuramye ubu Imana yampaye umugisha ndaryamaho ndyama hose ntago ndyama nshuramye ubwo rero ni ikintu kinezeza cyane nkumva ndishimye naho iyo ubonye abana bawe bo niki kikuza mu mutwe abana bo ni ikindi kintu gikomeye kuba nitwa Adrien nkabona umwana by'umwihariko wanjye iyo ndebye umwana ndishima ariko mpitangira umubabaro wambaza ati se umubabaro ugira kandi ubona umwana biteye umubabaro ikintu kiza muri nge ntekereza uburyo yo nturutse hirya nkabona umwana araje mfite akana kaza kakanyambira kakanyita dadi cyangwa papa nkabona n'undi nkabona arimo arakina ndishima ariko nkumva muri nge haje motushe nkagira igikomere kibabaje nkumva ndababaye nkavuga ngo mana ko mpaye umwana aba nishimye mfite ntekereza rero abadafite abana nicyo kintera umubabaro nkumva ibyishimo byanjye birahindutse ni ukuvuga ngo ndishima ariko nka nishima cyane ariko mpita numva n'ubundi ngize agahinda kuvuga ngo kubona umwana muri nge bihita binyereka binyibutsa hari abo twasenganye batari bafite abana Imana irababaha ariko hari n'abandi nzi badafite abana ariko kuko umwana ni impano y'Imana ubwo rero ngira agahinda n'umubabaro nkumva ngize tusheye kuvuga ngo Mana abandi wabahaye abana nkumva nyine ndababaye kuko umwana ndamukunda nkunda abana cyane by'umwihariko iyo mubona nyine numva nezerewe ariko nkahita nibuka ko ari abatabafite nkumva ngize umubabaro uhuye n'umuntu wagize iki gikomere cyangwa se icyo kigeragezo cyo kutabona umwana cyangwa se no mu bari kutwumva byose ntihabuzemo ufite icyo kigeragezo ni iki wamubwira mu gihe gisa n'iki nta kindi namubwira kuko icya mbere ngira icyifuzo cyabo kabiri iyo ntekereje kwaba kubona umugore wanjye nkabona n'umwana kwitwa umugabo Adrien ni ikindi kintu ariko kuba noneho mbona umwana byo ngatekereza kabiri icyo namubwira rero bibiliya iravuga ngo hana niko yavuze ngo ni Imana ikenesha ni nayo ikenura ni ikuri kuzimu igashyira ibuntu ni Imana itanga urubyaro yahaye hana umwana imuhasara yagiye inyuranye ibihe yahaye nyina wa Samson kubyara yari ngumba mukamanowa no kuvuga ngo namubwira ngakomere kuko igihe kizagera Imana inyuranye ibihe Imana iratabara Imana ni urukundo iyo wakoreye Imana cyangwa ukaba uri mu kibazo utikururiye iyo bigeze Imana inyuranye ibihe kuko sometimes none ni byiza ejo ni bibi rero ikintu nakora gikomeye nabwira umuntu uri mu cyo kika nkuko njya ngira toshe nkabyibuka ntago ari ikintu cyoroshye evode ibibazo biragwira n'ibikomere tukabigira cyangwa
n'ubuzima tukabugira tukagira n'amashuri atandukanye ariko kubaho mu buzima wigishuri cyangwa kugira umugisha ubonye urubyaro ubonye urushako ugashaka nk'uko abandi bashaka ariko wagera mu nzu ukabana n'ikibazo cyo kuba udafite umwana ni igikomere cyane bisaba rero imbaraga uretse ko wagira umugisha ugatunga umugabo ukijijwe cyangwa umugore ukijijwe ariko kuba adakijijwe bo bajya no kurwana bakajya mu bapfumu bakajya guhatana bashaka aho babonera amahoro ariko ntibayabone rero gutunga ikigeragezo cyangwa ikibazo cyo kutabyara ni igikomere cyane nabwira umuntu ngakomere imana iginyuranye ibihe twari tubafite twarashatse tuzi ko tutazabyara ariko imana irabaduha nawe rero imana yamuguranira ahari umubabaro imana ikamuha umunezero namubwira ngakomere kuko imana igitanga urubyaro rero iyo mbonye umwana bihita bintera icyo kintu nkumva ngize remix nkongera nkibuka kabiri avuga ngo mana urengera abafite abana so namubwira ngo nakomere Adrien reka noneho twinjiye mu kiganiro nyirizina tuganira nyuma ya kamera urambwiye ko ufite ubutumwa imana yaguhaye ese ubundi mbere y'uko wenda twinjira mu butumwa nyirizina hari umuntu ushobora guhita yibaza ngo ariko se ngo ubundi imana ituma umuntu igendeye kuki bitisangiye abantu ishaka gutumaho ngo ibibwirire nagira ngo ubanze usobanure ako kantu urakoze cyane imana iguha umugisha ndumva kuba imana yakubwira ngo uri umuvugabutumwa cyangwa ikagutuma bitandukanye no kuba umuntu yaba ari umuhanuzi kuko byose byitwa ubutumwa ariko itorero rya kristo rigizwe n'inkingi eshanu hari meme mukuru wa meme musumba byose mukubita rukoko na nyangufi nyirazo bibiliya ivuga ngo bamwe bageze kuba intumwa abandi bagira abahanuzi abandi bagira abungeri abandi bagira abigisha abigisha nuko ni inkingi eshanu rero none abantu sinzi niba bajya basobanukirwa umuhanuzi n'umuvugabutumwa bose barahanura ariko ubundi kera umuhanuzi cyangwa itorero idini cyangwa itorero ryagishaga inama umuhanuzi n'igihugu cyagishaga inama umuhanuzi yenda icyo si intigaruza si nacyo nashatse kuvuga uretse ko ku iki gihe byahindutse itorero rigisha leta inama byarimo dene idini amadini byarivanze ni ukuvuga ngo umuhanuzi rero icyo yakoraga yari umuntu uhora imbere y'imana agahora asenga cyangwa akaba mu mwanya w'ibihe byiza wo gusenga niyo mpamvu baravuga ngo bagiye kwa bamenya ni uko iyo bajyaga kwa bamenya bamenyaga ibyo batazi bakahakura amakuru nicyo cyatumaga bajya kwa bamenya ngo nta muntu wajyaga kwa bamenya ngo atajyanye ituro cyangwa icyo bita ishimwe uretse gusa icyo cyanzanye ntabwo naje kwigisha amaturo mfite message yanzanye aha ngaha hano ari cyo gitumye ndwinjira aha ngaha ariko nta wajyaga kwa bamenya atajyanye ituro rero ni ukuvuga ngo umuhanuzi icyo yakoraga niyo mpamvu waturukaga imbere akakubwira ngabwira ngo imana imbwiye ibingiye bikavuga sije yawe akakubwira iby'imana imubwiye kandi akaba ari ukuri bigasohora nta kindi yakoraga rero umwuga we kwari uguhanura niyo mpamvu itorero bagishaga inama umuhanuzi akavuga ngo reka batujye kwa bamenya bamenyanye n'imana ikamucamo akavuga ibigiye kuba mu itorero akagira n'inama itorero n'igihugu cyagenderaga ku muhanuzi egisempo cyangwa urugero rwa bugufi isirayeli yagiraga abahanuzi ba eliya bari abahanuzi na ba elisa bari abahanuzi abo bahanuzi bose igihugu cyabagishaga inama ndetse n'iyo byananiraga abapfumu n'abacunnyi baravuga ngo reka tujye kwa bamenya ariko ikibabaje ku iki gihe abantu bisigaye bibananira bakajya ku bapfumu rero ni umuhanuzi umuvugabutumwa rero nubwo byose byitwa guhanura cyangwa gutumwa umuvugabutumwa we aratumwa nyine ubu navuye iwanjye cyangwa ahundi nza aha ngaha kuko imana yari intumye impa mesegi iranganiriza mu butumwa ngomba kuvuga umuhanuzi rero baramusangaga bamenye ubundi ntago yagendaga reka umuhanuzi yaratumwaga nako umuvuga butumwa aratumwa rero intumwa iratumwa kandi ituma itumwa
ibyo wayitumye yamuhaye ntiyongera ntagabanya agatumika nyine niyo mpamvu intumwa itajyaga yicwaga cyangwa ngo iticwa ahubwo iyo habagamo ikibazo bicaga uwayihaye ubutumwa kuko iyo yasohozaga ibyo bayitumye so anyway ngarutse rero ku icyo kintu kuvuga ngo umukozi w'Imana cyangwa umuvuga butumwa ni umuntu nyine utumwe by'Imana mutumye akabivuga uko Imana ibimuhaye akabitanga uko message Imana imuhaye no muvuga butumwa urumva tandukanye n'umuhanuzi tandukanye n'umwigisha uretse ko byenda nabyo ndetse byo nashatse kugira kuko tusobanure nibirebire den ariko umuvuga butumwa nuwo ngo kuba rero naje nuko natumwe ahano umuntu ashaka watese Imana igutuma gute ko twese tugira amatwi yombi tukagira amaso yombi kugitwe bwita twibwira cyangwa imutuma gute ariko ahunda akavuga ati naryamye ndarota cyende nuko yabati ahunga ravuga ngo baryamye bararota ndati Imana nabyutse imbwira ibintu nsaba kwandika yes birashoboka ariko njye kundi Imana igi ntuma numva ijwi cyangwa ikayerekwa nubwo buryo rero naje ahangaha murakoze reka mbere ko twinjira mu butumwa nyirizina nibutse abadukurikiye ku Isezerano TV ko bashaka gukomeza kugurutya kuri Horeb TV inyigisho za mbega niho bagusanga umunsi ku munsi niko mbitekereza kandi niko biri ubwenda n'abandi baraza kubibona turaza gupininga cano hasi kugira ngo bakomeze bakurikira reka twinjire noneho mu butumwa nyirizina uduhe message Imana yaguhaye ngo uzanire abo ku Isezerano TV urakoze cyane Imana iguhe umugisha message mfite ifite parte eshatu cyangwa ibice bitatu cyangwa ibyiciro bitatu icya mbere Imana yarambagiye ngo ngende mbwira abantu ko bagiye gusenga ntibumvwe byende ubwo turaza kubivugaho icya kabiri irambwira ngo abantu iki ni igihe cy'abantu imbwira ko atari igihe cyayo ugizo n'ingingo n'inshamake ya message icya gatatu Imana irambwira ngo igihe kirageze ubukristo buryoshye cyangwa umunyamwuka cyangwa umuntu witwa ngo azi Imana akorera Imana agenda field yabyo yumva biryoshye niyo message nazanye ikubiye mwayo magambo ni ibintu bitatu Imana yambwiye imigira ko mbibwira abantu yego ntibyoroshye ariko intumwa ntiyicwa ndabivuga uko biri kose nubwo bigoye ariko ndabivuga reka twinjiye mu butumwa noneho ubiturambuye neza waruvuze ko ari incamake yego urakoze cyane Imana iguhe umugisha iyi Imana intumye cyangwa iyi Imana impaye kuvuga ikampa ubutumwa kenshi igimpa imirongo y'ijambo ry'Imana nk'irefelaho cyangwa ikayimpa ikambwira n'impamvu y'impaye ubwibyo rero Imana ibimpa yampaye n'amagambo ari muri Bibiliya tubyenda tusomaho igitabo cy'umuhanuzi Malak ibice bitatu murongo wa 19 n'umurongo wa 20 n'igitabo cy'umuhanuzi Zefaniya igice cya mbere umurongo waho wa 12 igitabo cy'umuhanuzi Malak ibice bitatu cyangwa Malaki umurongo wa 19 n'igitabo cy'umuhanuzi Zefaniya ibice byaho ni igice cya mbere umurongo wa 12 reka tubasome twumve uko ijambo rivuze na nyuma noneho twinjire Bibiliya yavuze ngo dore hazaza umunsi utwika nk'itanura ry'umuriro abibone bose n'inkozi z'ibibi zose bazaba ibishingwe maze hazaba umunsi uzaba twika bashire ni kuwiteka nyiringa bavuga ntuzaba sigira umuzi cyangwa ishami murongo wa 20 ariko mwebweho abubaha izina ryanjye izuba ryo gukiranuka rizabarasira rifite gukiza mu mababa yaryo maze muzasohoka mu kinagire nk'inyana zo mu kiraro dore hazaza umunsi utwika nk'itanura ry'umuriro abibone bose n'inkozi z'ibibi zose bazaba ibishingwe hazaba umunsi uzaba twika bashire
niko uwiteka nyiringa bavuga ntuzaba sigira umuzi cyangwa ishami ariko mwebweho abubaha izina ryanjye izuba ryo gukiranuka rizabarasira rifite gukiza mu baba yaryo maze muzasohoka mukinagire nk'inyana zo mu kiraro. Turakomereza mu gitabo cy'umuhanuzi Zefaniya igice cya mbere umurongo wa 12. Naho havuze ngo icyo gihe nzashaka muri Yerusalemu muri mpana abantu bibumbiye hamwe nk'inzoga y'itende bibwira mu mitima yabo bati ari icyiza ari ikibi Uwiteka ntacyo azadutwara. Reka dusubiremo. Icyo gihe nzashaka muri Yerusalemu muri mpana abantu bibumbiye hamwe nk'inzoga y'itende bibwira mu mitima yabo bati ari icyiza ari ikibi Uwiteka ntacyo azadutwara. Nuko mesaje ivuga n'ubwo butumwa Imana yampaye. Nahera rero kuri parte ya mbere cyangwa chapitre ya mbere ivuga ukuntu abantu bagiye gusenga ntibumvi. Yego. Kuvuga aya magambo cyangwa ubu butumwa mwiki gihe biragoye, ari ibyo twize, ari nibyo twigishijwe, ari nako birivuga kandi bavuga ngo Imana ibera hose cyarimwe kandi bakavuga ngo yumva gusenga kw'abantu batagira shinge na rugero ndetse n'abandi n'abandi. Kwibaza rero umuntu akubwiye ngo ngimana yavuze ngo abantu bagiye gusenga ngo nirangiza ngo ntibumve, umuntu ashobora kugira urujijo. Ariko ni na ngombwa ko urugo rujija rugira, kuko ni ibintu bikomeye, ntago ari ibintu byoroheje. Impamvu Imana yambwiye ngo abantu bagiye gusenga ntibumve, yarambwiye ngo abantu bagiye gusenga ntibumve kuko bagiye gusenga matakira ngoye. Irambwira ngo abantu bagiye gusenga simbumve kuko bagiye gusenga matakira ngoye. Amatakira ngoye mu Kinyarwanda cyiza cyangwa mbivuze ni igihe ugeze igihe cyo gutaka kandi ufite ingoyi muri wowe cyangwa ikintu kikuboshye cyangwa kikubase. Ariko kugira ngo gutaka ni ugutabaza kugira ngo ukuboshye cyangwa uri mu ngoyi ukurwe mu ngoyi. Nicyo Kinyarwanda cyiza. Nuko kuba Imana yambwira ngo amatakira ngoye, yarambwiye ngo Imana yakeneye abantu irabashaka ariko Imana ntiyababona. Igihe rero kirageze kugira ngo abantu noneho bayishake nabo iceceke, kuko mu gihe Imana yabashatse itigeze kubabona n'umunsi umwe, ntago yababonye. Wambaza ngo byagenze gute? Impamvu Imana ibivuze byavuye ku kibundi. Ubundi se yabashatse ryari ntiyababona kandi ari inyamaboko birevanga ifite amaboko nk'ay'imbogo? Ni gute yabashatse ntibabone? Imana injyana mwiyerekwa imbwira ukuntu abantu bayishatse bababaye bafite agahinda bafite umubabaro Imana irabarengera. Bamwe bashatse Imana abantu baza amateka y'u Rwanda cyangwa abanyarwanda genocide yakorewe Abatutsi mu mwaka 1994. Imana barayishaka mw'icyo gihe, nabwo mu gihe bamwe bari bari mu Imana byene ndashatse kuvuga kuko byende icyo gihe nari mutoya, ariko Imana iravuga itwereka iby'Imana ndetse cyane ko n'amateka abantu bayazi ko Imana yakubwira ibintu uzi rero biroroshye. Amateka y'uburyo Imana yagiye ikiza abantu ibarinda imihoro ibarinda amasuka cyangwa imipanga nuko abantu babyita, bamwe ibarinda amacumu, abandi Imana igenda ibarindira mu buvumo butandukanye bihishe mu bihuru. Barahinduye bajyaga bisiga amarangi abandi bakisiga imigwegwe.
bakabyambara bakambara makoma. Imana irangije yumva gusenga bamwigende bakizira barinda kugira ngo bazayikorere bibuke naho Imana yabakuye. Icyo kivaho Imana irabarinda, genocide irashira, ishize abantu barasinda batangira gusayisha. Imana barayimura, bamaze kuyimura bongera babimika ibyaha, ubusambanyi buraza barasambana. Sidira zivuza ubuhuha kuko ako gahe nako bongera bamwe batabaza Imana, ako gahe bamwe irakabakiza, bamwe barindira mw'ibyo byago no mw'ibyo byaha irabakizi, barinda gukorwa n'isoni no guseba no kumwara. Ariko inyiturano y'iby'ingororano bagororeye Imana nyuma y'uko bamwe bakijije muri genocide, abandi Imana ikabakiza nyuma ya genocide bakiza sida, ntago byarekeyeho. Imana yakomeze yereka abantu neza yayo, bamwe bagaragara nk'aho bayishaka. Imaze kubereka ineza yayo, bamwe Imana imbwira ko yabakijije inda, kandi ibyo bintu abantu bose barabize, bazanyandikire muri comment cyangwa bandike tuzasoma comment bazabivuga. Ibakiza imvunja, ibakiza imbaragasa, ibarinda igende bakura mu kuryama ahantu habi, mu bishishwashishwa by'ibishyimbo barabihuraga bakabigira umufariso, yega ibishogoshogo bakabyita amatora. Imana ibakura mu icyo kika iragendera basirimura. Imaze kubasirimura, bamwe igende basezeranya no kujya hanze, abandi basezeranya kujya I Kigali, abandi basezeranya kujya ibagirira neza, ibasezeranya igihugu kirimo umutekano. Imana ibazanira ubuyobozi, babona umutekano. Abo ni abantu bamaze kubona umutekano, reka rero ingororano z'abantu bahembye Imana n'inyiturano bayituye nta kindi ni ubusambanyi, ni ubwicanyi. Inda z'abadamu zimwe zihinduka imva, mu gihe bamwe bavugaga ngo nzongera kubyara, umwe avuga ngo nzongera kubona akana, Imana yongera yororotse igihugu cy'u Rwanda, irongerira batabara, umurengura barenga bararengwa barahimba bimura Imana. Bamaze kwimura Imana iterambere ryaraje, abasambana barasambana, abicanyi baragenda baricana, inda zabo bazihinduye imva, inda baragenda bazikuramo, reka reka ibyaha barasayisha. Ubu tuvugana ibyo gusenga nta muntu kibibakoze. Ndi kuri chapitre ya mbere ivuga ngo igiye kirageze abantu basenga amasengesho y'amatakira ngo ye Imana ntibumve, kuko igiye yabashatse batigeze kugira gute, Imana itigeze kubabona. Urumve vode Imana bene data, Imana abantu barayimura cyangwa abantu turayimura. Ntitwabaho gutinya Imana n'ibyaha byo ntibyabaho, nta muntu ukibitinya. Ibyaha bamwe bagenda babibatiza amazina nuko Imana yambwiye, barabibatiza, itorero ry'Imana baragenda, Imana barayimura, amadini bamwe Imana igenda ibaha inkoni, igenda ibaha kuyobora umukumbi. Imana yambwiye ko bamwe basigaye bayobora insengero cyangwa amatorero nk'uko bayobora ingo zabo, Imana baragenda barayimura. Imana rero inyimbwira ibyo bintu byose irabinyibutsa, nibwo yambwiye ngo igihe kirageze abantu basenge nanjye mbihorere mbareke, kuko bagiye gusenga amatakira ngo ye. Mu gihe bantabaje narabatabaye, ariko mu gihe nge mbakeneye cyo kugira ngo bere imbuto bagaragare, nge sinde kubabona. Nuko Imana yambwiye, numva ngize confusion cyangwa urujijo,
ndavuga ntese mana ni gute abantu bazasenga ntubumbe ubundi se ko ibyo bintu babakijije niki kizatuma bavuga ngo bagusenge yego imana irambwira ngo nzabwira abantu bababajwe na coronavirus yangayikishije isi ibi byo kuvuga ngo turize cyangwa ngo twarize cyangwa abantu barize byarafeyirinze corona yarabiberetse izana corona kuko baravuga ngo bamwe cyaba ari cyorezo cyavuye ku mana cyangwa cyavuye byindi byose byo nshaka kuvuga ngo ndagira ngo pushinge ku kimana yambageye ndagira ngo isi yose yabuze iki umuti n'urukingo wa coronavirus turi kubigendamo neza noneho irambwira ngo uzambarize abantu ngo ko bahangayikishijwe na corona ko bahangayikishijwe n'ibya corona virus irambwira ngo uzabambarize ngo inzara iri imbere aha barayize sinzara y'ibyo kurya by'umwuka kuko ibyo nabyo mfite ubuhamya bwabyo tuzabutanga ubu message ni ibyo kurya by'umubiri irambwira ngo ko bahangayikishijwe na corona inzara iri imbere bo iyo barayizi imana rero imbwira ayo magambo nibwo yambwiye ngo bamwe bimuye imana barasengaga bagisha imana inama bakayigisha inama imana ikabatabara impingiro rero imbwira ukuntu bamwe bajyaga basenga imana ngo ibahe umugisha ikawubaha bamwe bakubaka amazu bakagirirwa neza bagatabarwa n'imana imana ibaba bugufira batabara ariko igitangaza imana yatangajwe no kubona uwagishaga imana inama asigaye avuga ngo nanjye mfite ubwenge umwuka wera yarawimuye n'imana arayimura yimika logiques ubwenge bw'imana yabuvanze n'ubumenyi ubumenyi abishyira kuri balancing arabigereranya amaze kubigereranya ubwenge bw'imana arabureka n'ikimana ishaka ahubwo yimika ubumenyi imana yimura muri we imana arayimura imana abantu barayimura nibwo imana yambwiye ngo bamwe bagiye gufata amakredi ya banki cyangwa imyenda mu kinyarwanda cyangwa amadene ariko igitangaza kirimo ntibagishije imana inama igihe rero kirageze mu kubishyura cyangwa kwishyura mu madene bashaka imana nayibabwire ngo ntago tuziranye muzihe ujya gufata idene warambajije igisubizo numva abantu bakizi nawe wacyumvise uri gukurikirana iyi message irambwira ngo ingo zimwe na zimwe bagiye bata imana muri hotel umuntu arakwate se imana bahita muri hotel gute bamwe bagiye barambagizanya bamaze kurambagizanya igihe cy'ubukwe cyegereje bajya mu mahoteli bajya gutanga icyo bita vance se ubwo ni umushahara wa mbere cyangwa ikintu cya mbere reka tubyite gutyo avance ndumva vance bayizi bamaze gutanga vance igihe rero kirageze bakenera imana mu ngo zabo noneho bageze igihe cyo kuba bashaka imana imana nayo babwire ngo nigeze njyana nawe mw'urwo rugo kuwa ntaye muri hoteli igihe watangaga avance ugasambana n'uwo mugiye kurushinga burya narabizirikanye ibyo ndabizi none urimo urambwira ngo nkubakire urugo wigeze unjyana mu rugo ese wajyanyeho gukiranuka ese urwo rugo ujya kurwubaka wangishije inama nk'umuntu wansengaga nk'umuntu wari unzi nagukijije amate wagukuye mu mihoro nk'umuntu wagukijije amacumu wagukuye muri tuwarete nkagenda ngukura mu nda
bamwe nkagenda mbakiza kwashira ariko bamwe nkagenda mbakiza ibyorezo none uruguru kuri ntumiramo urashaka ngewe nze mu rugo rugo bemere bite wigeze ntumira icyo ni igihe cy'amatakira ngoye niki imana yambwiye imbwira ko abantu bagiye gusenga imana ntibumve kuko igihe yabakeneye mu yandi magambo ntago yigeze babona imana abantu barayimuye bigera ku rwego bayimura bimika ibyisa n'imana umwuka wera w'imana barawimura bigera ku rwego noneho byageze no kubanyedini bimura imana bamwe bimika teoroje abandi bimika ubwenge bwabo abakozi b'imana bamwe na bamwe bigera ku rwego ingo zabo uko baziyobora ari nako bagiye kuyobora amatorero yi akicaza uwashaka akimika uwashaka agashyira ku ngoma uwashaka igihe rero kirageze kugira ngo bakenere imana ngo ize ibane nabo imana ibabwire ngo ninjye wakwimitse iyo ngo muriho ibi bintu urimo wigeze ungisha inama ayo nama atakira ngo yi nuko message ya mbere yavugaga ni ikivuze nuko imana yambwiye yamatakira ngo yi yuko abantu bagiye gusenga imana ntibumve kuko itigeze ibabona mu gihe byende ndaza kubigeraho bavuga ko babaye mu bubyutse bavuga ko banakoranye n'imana banakoreye imana then ariko byende ndaza kubigeraho mvuga ku buryo ari igihe cy'abantu mu gihe cyari cyo gihe cyo kuba basenga batangiye kubyitiranya bavuze ko basenze niyo mpamvu ikintu cyose ubona imana abantu basigaye barayimuye icyo yashyize muri classique ya mindsete akagikrasa nicyo kiba ntago icyo imana ishaka aricyo bashaka kuko imana barayimuye ni igihe rero cyo kugira ngo abantu bashaka imana bayita baze imana nayo ibabwire ngo ntago mbaze wigeze ubimbwira wigeze untabaza niyo chapitre ya mbere navuga nkomeze yego message ya kabiri yaje ivuga ngo ariko nkiri ku ya mbere nibwo imana yampaye ubu buhanuzi buri mwiri jambo muri Zefaniya bigenda umuntu ashobora ngo ijambo warisomeye iki rivuga ngo icyo gihe nzashaka muri Yerusalemu muri mpana abantu bibumbiye hamwe nk'inzoga y'itende bibwira mu mitima yabo batuwite ari ikizi ari ikibi ntacyo uwiteka azadutwara kugira ngo wumve iyi mesaje Imana yampaye ubwo ndi kubwira umuntu turi kumwe mu buhanuzi kugira ngo wumve iyi mesaje Imana yampaye abantu benshi bibumbiye hamwe nk'inzoga y'itende mu kwibumbira hamwe kugira ngo ubyumve bimuye Imana bimika ibyabo mu mafasi atandukanye cyangwa mu myanya itandukanye no mu byiciro bitandukanye no mu tuzi dutandukanye wambaza ngo bayimuye gute bibagiwe Imana bimika ibyaha nibyo barimo kenshi Imana niyo yagiye bafondatera ariko Imana nyuma iza kuva mu ruhande rwayo rwabo barayimura nibwo Imana yambwiye ngo abantu bibumbiye hamwe ariko icyo gihe Imana izahana igihe rero kirageze kugira ngo abantu bibumbiye hamwe nk'inzoga y'itende bashaka Imana Imana nayibareke ahubwo bagororerwe ibyo bakoze kuko bibwiye mu mitima ngo ari ikibi uwiteka ntacyo azadutwara imana yavuga itavuga yaravuze ngo ni mu burubwenye nzabata tugomba kwebwe kurya abana imana bagera ku rwego bayimuye imana igenda basenga bababaye bamwe ibaha akazi ariko bageze mu tuzi bimika ibyabo
bashira uwo bashaka uwo badashaka bakamukuraho nta butabera burimo nta manza zitabera baca ahubwo baguritse iby'Imana nicyo gituma yambwiye ngo ugende umbwirira abantu ko igiye kigeze igahagurutsa cyangwa ikazana ibituma abantu bayishaka nucunga neza urasanga ibyo bintu biriho bice ubu tuvugana abantu bari mu gahugi ka corona ariko natunguwe nuko abantu badafite ubwoba ibi bintu bitagize gute bitegereje abantu imana ahubwo bamwe imana o kugira ngo bayimike bimitsi byabo ahubwo bamwe ngo bategereje ububyutse buri imbere imana nibwo yambwiye ngo uzagende ubambarize ngo ububyutse babayemo bwabamariye iki ibihe byiza babayemo byabamariye iki ko basinze ubu byabamariye iki kugira ngo bavuge ngo bategereje ubujyutse iyo ni chapitre ya mbere chapitre ya kabiri cyangwa icya kabiri imana irambwira ngo iki ni igihe cy'abantu si igihe cyanjye ni igihe cy'imana si igihe cy'imana ahubwo ni igihe cy'abantu wambaza ngo si igihe cy'abantu giteye gite abantu bamaze kwimura imana nubikurikirana nibwo yambwira ijambo riri muri Malaki umunsi uzaza utwika nk'itanura ry'umuriro umve imana ni nziza abibone bose n'inkozi z'ibibi zose bose abazaba ibishingwe ngo hazaza umunsi uzaba twika ngo ni ku Uwiteka nyiringabo avuga ntagaredriyan ngo ntuzaba sigira umuzi cyangwa ishami ndaguhakaniye ubwo rero nubikurikiranye ukabyumva ukurikiranye iyo message tugenza ashaka muri Yerusalemu mpa n'abantu bibumbe mu nzoga nk'izitente bibwira mu mitima yabo ngo ari cyiza ari kibi nacyo itekazadutwara ucyaka none kiravuze ngo umunsi icyo gihe azaza umunsi kikanketanura ry'umuriro abibone bose ni inkozi z'ibibi bazaba ibishingwe ntuzaba sigira umuzi cyangwa ishami uwo munsi ni umunsi w'Uwiteka ubu munsi uriho cyangwa igihe kiriho ni igihe cy'abantu wambaza ngo igihe cy'abantu ni gute Imana yambwiye ko igihe cy'abantu abantu bakora ibyo bashaka nta gihugu kibahana nta tegeko ribahana nta n'Imana ibahana iraceceka igihe cy'abantu abantu bakora ibyo bashaka niko Imana yambwiye impa urugero rwa Bibiliya rero umuntu yavuga ngo none se ko Imana ariyo yimika ari Imana ihe umuntu akazi cyangwa arikora ibi ngibi yego igihe cy'abantu ni iki Imana impingero z'abantu batatu Sawuli wagiye ku ngoma amara imyaka 40 ari ku ngoma ariko Imana yamumenye imyaka 2 yonyine imyaka 2 ni Imana yamwemeragamo indi myaka yose yayoboye nkawe Pahuru nako nkawe Sawuli urumva ivo imyaka 2 niyo yayoboye mu nzira y'Imana ni nawe yavuze iby'Imana ishaka ariko imyaka 38 yakoze ibyo ashaka igihe cy'abantu o kugira ngo abantu by'umwihariko abo twita abana b'Imana cyangwa abakozi b'Imana baragiye bimura Imana muri bo barangije banayimura mu mitima y'abantu kugira ngo ubyumve neza
o kugira ngo abantu bababwire bibiliya no kugira ngo badukundishe imana ibyo ntibiriho badukundishije imihango y'idini bashyira icyo bita rutiririje cyangwa babeli cyangwa kugira ngo byumve ibikuta ntarenga ibyo abantu badakwiriye gusimbuka cyangwa badakwiriye kurenga na gato bigera ku rwego igihe cy'abantu badukundisha idini cyane barariducenjezamo o kudukundisha imana imana iraceceka kuko ari igihe cy'abantu irabareka nkwibutse ko mu gihe cy'abantu umugabo bita Eli yarayoboye imana imutoranije imukuye mu rukigiro rwa Aroni nyuma y'igihe kirekire abayisraeli bari bariho ijwi ry'imana ari ingume bayefuta na ba Samusoni baragiye bapfa barakuraga mu mbaraga z'umwuka w'eri imana ariko nyuma bakagenda basayisha none imana data itoranya Eli erageze ku ngoma rakaba amaze gukaba bibagirwa no gucyaha yibagirwa no gucyaha itorero ry'abagomba kuzasigira umurimo w'imana igihe cy'abantu kiragera rero akura ibyo ashaka nibwo imana yaje kumubwira ngo nene rasezeranye nawe isezerano ry'amahoro no mu nzu yawe ariko ndarahiye ntibikabe igihe cy'abantu navuze ingere eshatu igihe cy'abantu uza amakuru ya Yerobowamu na Yerobowamu abantu barayazi bazi ukuntu byagendeye Yerobowamu na Yehobowamu Yehobowamu yari umukozi wa Salomo Salomo yimura imana Yehobowamu yubaha imana amaze kubaha imana imana imusezeranya ko izamuha imiryango icumi ya Isirayeli cyangwa ya Isirayeli Yerobowamu amaze kugera ku ngoma iby'imana yamubwiye bisohoye ngo abantu bamaze imaze kumuha ya miryango icumi ngo bamaze kugera ku ngoma abantu bashaka kujya gusenga i Yerusalemu ngo Yerobowamu aravuga ati ntago bishoboka nakabye nkabye oba amatorero abantu bakabye bakabye kuko ari igihe cyabo ibyo kuvuga ngo umwuka wera yo kuvuga ngo gusenga no kwigiriza twarakabye mu yandi magambo twarafatishije Yerobowamu aravuga ati njye narafatishije ntibishoboka njyewe ndeka abayisraeli bagende bajye gutambira uwiteka imana i Yerusalemu imana imvemo abangaba bagende aravuga ati koko reka nigire inama nk'umuntu yaravuze ngo nubure ubwenge zaguta kandi nanjye yambaye kugira ngo nshumbe aba bantu cyangwa mbayobore kw'iyi ngoma ni njye mwami rero reka none uko nifashakira iki nishakire icyanjye gitambo mbubakira ikigirwamana mbubakira urusengero ahangaha rero bazajya baza gutamba n'akarusho reka nze njyewe mba umutambyi yo popopopo mbega ishyano yewe ishyano riragwira ishyano abantu bati umuntu ukoresheje ishyano aratukanye ntabwo ntukanye biterwa n'igihe ubivugiye mu kinyarwanda ubuntu abaze ngo umuntu ni ishyano biterwa n'impamvu bivuze byari bitangaje binababaje biteye agahinda nk'agahinda imana ifite ku iki gihe agere ku ngoma rero yubaka icyo gicaniro amaze kucyubaka aba n'umutambyi ntiyagira isoni nk'uko bamwe batagize isoni ku iki gihe mu gihe cyabo isoni zarashize ubwoba bwarashize ari icyiza nkwibutse ari ikibi ntacyo Uwiteka azadutwara yaduhaye aba bantu tugomba rero gukora ibyo bashaka tugomba gukora ibyo dushaka bagakora ibyo dushaka avuga ngo tureberwa n'umwuka wera ngo ni Imana yaduhaye ku ngoma irinda uduha ingoma se kubera iki bakora ibyo dushaka ntabwo bakora ibyo Imana ishaka urumva ivo nyine Yerobowamu aba umutambyi nyine aba umutambyi w'ubwoko bwa Isirayeli ariko Imana irabireba iraceceka
nibwo yaje kohereza umuntu w'Imana avuma icyo gitambo ngashaka kumuhangara ntago naje kwigisha ahubwo naje kuvuga message icyo ni igihe Imana yasize Yerobowamu ku ngoma nkuko bamwe mu gihe cy'Imana cyagihe Imana yasimbuje cya kabiri cya kindi Imana yavuze ngo igiye kirageza abantu basenga amatakira ngo batarasenga amatakira ngo bamwe bari bari mu bintu Imana yabasizemo Imana ishaka ariko mu kika cyakabiri mu gihe cy'abantu Imana bayimuye kugira ngo umve ko ubwo butumwa uko buhuye Imana yabimbwiye Imana bayimuye kandi gitangaza kirimo n'urujijo rurimo umve n'ubwenge burimo bimitswe n'Imana aha niho bavuga ngo ingoma zose no witeka uzimika ariko ntago bazi kuwiteka ingoma ajya zikuraho ukuboko nibwo Imana yambwira ko abantu bimitse ibyabo igihe cyabo bashyiraho ibyabo Yerobowamu yasizeho ibye mu gihe cye abantu batangira gutamba ibitambo abo mutambyi kandi iki gihe rero ni nk'igihe cya Yerobowamu kugira ngo ubyumve basizeho ibyabo ibyabo bashaka abakozi b'Imana bamwe bita abashumba abandi bitwa abakirisito abandi bitwa abahanuzi kugira ngo ubyumve bamwe batangira kwigisha ko gusambana ari icyaha ariko bo basambana gukuramo inda ari icyaha ariko Imana irambwira ngo imva zabo inda zabo zabaye imva ndabivuga ibi ngibi ni ibintu bikomeye cyangwa ni ibintu bitoroshye sinzi umunsi cyangwa igihe nanapfa ariko ndabivuga uko Imana ibimbwiye ndabivuga uko yabimbwiye sagara kugira ngo ntinye umuntu ahubwo ndatinya Imana yantumye urumva Imana barayimura babasigara babwiriza ko kwica ari icyaha ariko bo barica ibi ndazabo nimva baririmbira Imana ahari umuziki n'amajwi meza Imana mu gihe cyabo barayimura ahubwo bimika umuziki ubikigezweho n'ishusho ryiza ku muhanzi n'umuririmbyi ni ugutwika bimanukira ariko koreka banatwike kuko ni igihe cyabo bagiye kumanuka koko urumva ishusho ryiza ni ryo rigezweho HD urumva ishusho rya HD ni ryo rigezweho kuzuminga umuntu bakamushyira muri rorandi kujya gusora indirimbo gashaka gakobwa keza gafite ijwi rinyorotse kije kuvuga ngo urakijijwe ngo ni ibiki indirimbo ni y'Imana pfa kuburyoshye foto gusa iyo uryoshye uburyoshye niyo ukeye ubukeye iyo ugenda uriyumva mosherami urumva igihe cyabo ukuntu bagenda iyo ugenda uriyumva kije kuvuga ngo ngimana ngo niyo yampamagaye ngo ngewe ngo ndashyira ku ngoma ngo ndaho umuvuga ubutumwa ufite ijambo ry'Imana ryo kuyanisha abantu no igihe cy'abantu nago biriho ufite teologise nimbi ufite nta kibazo ndo umushumba mwana twarerwe inzara yaraturiye akira fati fata nawe kaba akira ngo nawe ba pastor tusajye tugabura cyo ni igihe Imana yambwiye cy'abantu bigera no ku rwego bakundishije abantu idini Imana barayimura ahubwo umwambaro kugeza ku rwego Imana yambwiye ko abantu bahinduye uniform ndabivuga bahinduye uniform abara abajura bambara uniform yindi ariko ntago bavuye mu kazi mbikwibutse bahinduye uniform bahinduye ibigo biga bakoragamo cyangwa bigishagamo ariko akazi baracyakarimo n'ubu karakorwa n'ubu baragakora kuko ni igihe cyabo urambajije ngo gute bamwe bihaninye ubujura amacumu kubera ko igihugu kitakibyemera n'amabandi yo guterana ibyuma bya bindi byo gusahura igihugu cy'u Rwanda cyabaye maso umutekano urakaza baravuga ngo reka duhindure uniform ntituve mu kazi kuko ari igihe cy'abantu reka twibishe bibiliya urumva ko abantu babakundishije idini
wambaza ngo bibishije bibiliya gute kugira ngo abantu banabyumve neza mbivuga uko biri kwibisha bibiliya bihanye ubujura ariko kugira ngo wumve neza aza cye amadini inzu z'abantu zitarafungwa kandi atansuye nanye ngira adresse mfite usengera ariko ibi bintu mvuga ntago biba ryoheye ndabizi birasharira ariko mugomba kuwunga kuko imana yawe umpaye ndabivuga uko biri pe ndabizi inyuma y'ibi hari urugamba ntago byoroshye bivugira imbere ya kamera ariko ndabivuga uko biri no kugira ngo ubyumve amadini amwe namwe yara afite strategie yo kuzana abajura n'amabandi mu nzu y'Imana ariko sinanabarenganya abajye ngo ngiye gutukana n'ukuri pe nta mana irwanye nde nta na satani urwanye nde impamvu bahuzaga barambaranaga mu nkweto barambaranaga none akamuzana tukava ngo ni igiterane cy'ububyutse cy'ubuhembure bakazana umuntu uhuguraga shyira iminota 15 yo kuyanisha abandi akaza akavuga tushingiye ku mirimo Imana yaguhaye haleluya ati ndimo ndumva Imana urumva vibrasiyo ziriyongera baravibra pe mu gihe cy'abantu bajya kwigisha abantu kuvuga indimi ubu ngubu hariho n'amashuri asigaye yigisha abantu ko Imana ivuga kugira ngo abantu babyumve asigaye yigisha abantu ko Imana ivuga uko umuntu ngo yumve ijwi ry'Imana iyo bamaze kubona rero umetereje bakwigisha n'indimi nibwo uzumva hari abujya wumva mu makoro haramwe namwe abantu benshi ukagira ngo bose buze umwuka wera ukajya kumva ngo urabyumva neza Imana irabireka kuko ari igihe cyabo irabireka iraceceka ibabika mu isese marika tansiyo ambaza ngo ibyo bikuye biraba ngo ubwo udashyuwa ntukonje nzakuruka umuntu ajya kuruka yabanje gusesemwa rero ni Imana ifite andi giklasi ibintu byayo igaceceka ariko ibiceceka izakora mana abantu barayimenyera vo igihe cy'abantu Imana irakireka uranyumva neza imaze kukireka ndi kuvuga byenda kwa abantu bibisha bibiliya kugira ngo ubyumve bakaza nyina bagatu shingiye ku mirimo Imana irambwiye ngo kuko n'abakomisiyoneri banafite abakomisiyoneri mosherame koroni taraza bavuga butumwa bamwe na bamwe bari bafite abakomisiyoneri n'abapastoro bamwe na bamwe ababishop bari bafite abakomisiyoneri akagira inshuti akazikomeza akabati muzagende mu mbarize ruriya rugukora ubayeho ivu tukaba inshuti nkanamenya nuko waraye nuko wiriwe nanjye nkagutangira report nkajya ku reportinga kwande kwa mwenye mari kwa munyakazi wantumye yagera mu rusengero nkibutse ko baravibura yagize atyo uravuga ati wi ati vuara ndimo ndayumva Imana yaje kumbi ni ntumbi igenda nimo ati Imana irambwiye uzumva bahinduye strategy nijwi igenda ngira ijwi rinini ariko hari n'abaregera kundusha kuko ari igihe cy'abantu ndi kuvuga message ati Imana irambwiye ngo ejo Imana yagukije agsta none irambwiye ngo ufite miliyoni 6 kuri konti kandi wajya mwiruka avuga ati ni ukuri kose ati uyu muntu arimo umwuka w'Imana nabaho mbunye umwuka w'Imana akubwira ati rero kubwibyo
irambwiye ngo tanga miliyoni 3 z'igitambo cya Isaka cyo kwishinganisha nk'uko Aburahamu yagiye gutanga uriya mwana ugahita yindura ijambo yagiye gutamba uriya mwana amaze kumutamba ngo mu gihe atangiye igitambo ntago kirashyimigeri ahita ngo mu gihe agiye gukura inkota mu rwubati ahita avuga imijwi iramubwira ngo mwana wanjye nakubonye Aburahamu Aburahamu ugahita utsindwa akavuga ati nange Imana irambwiye ngo tanga igitambo cya Isaka irabivivuye nikimbwira bivivuye yo tuvuga ati nabombonye umukozi w'Imana tuburya decision ari mfuye ababingwa banyihanganire amabandi ruharwa abajura kabuhariwe batibisha ibyuma barutana bahakaze bibisha computer ukazitanga icyo ni igihe cy'abandi Imana yambwiye iyo revivaho iyo niyo yari igezweho mu kigihe cyo kugira abakomisiyoneri Imana irabireka tansiyo irabireka biremera biratuzi iraceceke yabo umve imaze kubireka ubu ngubu strategy bamwe bari basigaye bajya kugura ku mufungo impano yajya mu mwuka agahita avuga ati wi nderetswe ati yera irambwiye ngira kutabana ntago bavuga imana data wa twese yera ubwo bagiye ku mifungo ndi kugira ngo bumve iby'imana yambwiye ntago azakuvuga nta nugu uzamwumva na kristo mu kanwa ke ndaguhakaniye azavuga iyera kimubwiye nuko imana yambwiye igihe cy'abandi Imana irabareka ibyo byose nicyo gihe Imana yambwiye cyabo Imana barayimura mu idini mu madini n'amatorero Imana barayimura bimika ibiseke nta wundi muntu ugomba kuba umudiyakoni mwiza n'umuri sansi by the way kwiga si icyaha no kuba wakorera Imana ufite amashuri it's fine na makuru meza cyane ariko se ni Imana mu gihe cy'abandi Imana yarabaretse umuntu atanga 5000 bakamuha ubushumba cyane rwose baragenda baramwimika kuko afite amashuri se CD ndavuga iby'Imana yambwiye ibimvuga ndabizi abanyamasengesho barabyumva n'abarokore barabyumva ariko umunyedini ntago ari bubyumve ariko sinanabarenganya impamvu mbivuga kandi nubwo bikomeye nimba Kristo umwana w'intama w'Imana baramurwanyije Adrien sindo wa mbere kuba banrwanya nta nugure ni wa nyuma rero ndabivuga uko Imana ibishaka Imana yarambwiye ngo ugende umvugire ntugire icyo utinya ntugire ibyo urenzaho ubivuga uko nabikubwiye ndi kubivuga rero umutima wanjye uri shuwa neza uri pamanetre n'iby'Imana ishaka ariko attention si iby'abanyedeni bashaka icyakora abana b'Imana icyo ni igihe cy'abantu rero Imana yambwiye vode ukagira miliyoni bakaguha ubupastori n'ubushumba kuko mu gihe cy'abantu Imana yarabaretse abantu barayimura kugeza ku rwego umuntu agenda akagura kategori akatanga ruswa hakaza kaza mu nzu y'Imana ngo mumpere Imana icyubahiro yampaye iki perime kandi atansiyo ntago wabimenya katari Imana kuko ari igihe cy'abantu akwereka ibihamya bya kategori icyo cya nta muntu kizi ni wowe niyo wakoreye nuko Imana yambwiye igihe cy'abantu bibisha bibiliya kugira ngo ubyumve abibone bose nizi nkozi zibibi zose bazabibishingwe impamvu ni iki ni igihe cyo kugira ngo ninjira muri namba fi irya gatatu Imana yambwiye cy'ubukristo kugira ngo buryohe ndaje mvigero kugira ngo mbyuzuze ubyumve neza urumva tuvuye mu gihe cy'amatakira ngoye
ukajya mu matakira ngoye nibwo imana yambwiye cyagatatu irambwira ngo kandi bambwire ngo igiye kirageze ubukristo buryohe ndabivuga uko biri aha nibwo wambaza uretse ko byende utabimbaje kuko ndi kuvuga vuba vuba nibwo wambaza ngo se Adrien ibintu uvuga urabizi ibintu uvuga ubikuye umaze guhana uruvuga kicya ari igihe cy'abantu atari igihe cy'Imana kabiri umaze kuvuga ko ari igihe cyo kugira ngo abantu basenga amatakira ngo yende bumve none urarangije uravuze ngo ubukristo bugiye kuryoha ubundi uri muzima ibyo uvuze ubikuye ariko ndavuga iby'Imana yambwiye ndahita ninjira mu jambo Imana yambwiye kugira ngo mbikomeze wumve yarambwiye ngo ariko mwebweho abubashye izina ryanjye izuba ryo gukiranuka ndafashijwe rizabarasira rifite gukiza mu mababa yaryo muzasohoka mu kinagire hanyuma y'ibyo mumeze nk'inyana zo mu kiraro Imana yarambwiye ngo ni igihe cyo kugira ngo umuntu asenge ariko ni igihe cyo kudasenga wambaza ngo se ni gute ibyo bintu bihurira cyo gusenga ni cyo kudasenga ibyo bintu birasa bivuze gute yes igihe cy'abantu bakoze ibyo bashaka ariko Imana yarambwiye ngo iki ni igihe cyo kugira ngo umurokore wa nyawe umukristo wa nyawe ubukristo bugaragare ndee ni ukuvuga ngo rogo zigiye kuvaho ibintu byo guprofitira mu kavuyo za vibrasiyo za gutya zigiye kurangira ni igihe cyo kugira ngo umukristo ubukristo bumuryohere aho umuntu yambaza ngo buzaryoha gute kuko ari iminsi tugeze mevode itadusaba gukiranuka ariko ni iminsi yo gukiranuka niko Imana yambwiye n'igihe isi igihugu bamwe baciye gusenga Imana barayimura turi ku ijambo ngo n'ubura ubwenge zaguta turi ku kagezwa kavuga ngo nta myaka igihumbi nta myaka ijana kandi nta gikwe icyo cyugisibe nta gikwe kiriho uri kumva ariko nanone nini gihe Imana yambwiye ko inyangamugayo zayo zigiye kugaragara gute sasa kugira ngo wuzuze ibyo ngibyo ni igihe cyo kugira ngo iby'amadini yimitse Imana bikureho ahubwo yimika ibyayo ni igihe cyo kugira ngo abanyamasengesho amadini abanyamadini bashyizeho ibiveho bifeyiringe hajyeho umunyamasengesho wa nyawe ibi mvuga n'iby'Imana yambwiye Imana yarambwiye ngo ije gukoropa kandi ije kugira gute ije gukoropa ndetse izanye ije gukoropa gukoropesha umukoropo izanye nitorosho kugira ngo ikamure neza gukuburaho yatangiye gukubura abantu abana b'Imana baragaragaye wambazaga ngo yakubuye gute yakubuye Imana iri kuvangura ibyivanze ariko ntago birivangura biracyari kivunge ubukristo rero bugiye kugaragara ryane muri cyagihe Imana yazanye torosha iri gutorosha yego unukuvuga ngo ya umuntu yakubuye amaze kuburazana umukoropesho arakoropa none wazanye torosho itorosho igenda ikamura n'ikizenga Imana rero igiye kirageze kugira ngo inyangamugayo yayo igaragare neza igihe cy'abantu kiri bugufi kurangira n'abari mu icyo gihe cy'abantu nimwitegure mbabwiza ukuri kuri ku mutima wanjye kuko nabibonye nk'uko nabibwiwe
ngo mbivuge imana yarambwiye ngo uzabivuge ndabivuga ntacyo ndebyeho pe ibiri inyuma bishobora kuba byiza cyangwa bibi ariko ndabivuga uko kuri uko biri irambwiye ngo mbivuge ntacyo ndebyeho urumve vo kandi mbibutse ko itantumye mu idini yantumye ku bantu bayo noneho mu gihe cy'abantu cyo kuvuga ngo basenga amatakira ngo yikigiye kuvaho nubikurikiranye ubyumve kugira ngo ngere kuri chapitre ya gatatu yumve neza abantu batazavuga ngo byenda biracanze nubikurikiranya igihe cy'amatakira ngo yinikirangira abantu bagasenga imana igaceceka igihe cy'abantu kikaba kiri gutagarante uburyohe buri gushira kuko imana yambwiye ko mu gihe cy'abantu ubutumwa babukuye amenyo wambaza ngo se gute babukuye amenyo byagenze gute se ubutumwa babukuye amenyo gute si byose ubutumwa buryana ntibukiriho kuko ari igihe cy'abantu babwira abantu ibyururutse imitima bakababwira ko Yerusalemu intambara zirangiye urumva ubutumwa buryana y'amasengesho yaryanaga yavuye ibiriho ni ugutwika twimanukira urumva bwa butumwa bubwira abantu dene bukundisha abantu se bwa materialisme bufite ikintu rushingiyeho nibwo buri urukundo rw'umwimerere mu gihe cy'abantu bwarakamutse ngo ukunda mfite icyo bita profe mfite icyo ngo profita aho cyangwa ngo ushakaho kuko ari igihe cy'abantu ndabavuga ngo ibingibi ngo biriya bivuga ngo nibe by'imperuka yego itoke ntacyo bitwaye ni igihe cy'imperuka ariko twibukiranye ko iri ni itangiriro ntabwo imperuka iri hano hafi icyakora turarimbanije ariko iri ni itangura urumva mu gukura ubutumwa bwiza amenyo ni ukuvuga ngo nimba umuntu agukuye amenyo ntabwo warya ikijumba nta nubwo warya umwumbati ndakwigisha gukomera se narakomeye ndigisha kwihangana se narihanganye reka da ntibishoboka ndakubwira ngo wubake urugo se wikora divorce nawe ubwawe rwarasenyutse ndaguha ibyo mfite kuko ikintu umuntu nicyo kimusohokamo gutese njyewe mbwira abantu ngo nibihangane ngo nyabuneka ngo umugore n'umugabo ngo barihangana ya bababa ahubwo twika twimanukire nanjye umugore yarananiye ndangije ndamuta dukora divorce nshaka uwo nshaka sha umugabo ntakagutagangaze n'umugore ntakagutagangaze bireke mani imani urumva mani twumve ehumane n'umugabo bireke wa mugabo we ishakira undi mugore ndanagira gutya kugira ngo mve ko imani ibivuze mvibure cyane nkubwire ko atari uwawe urumve vo ntagaru wawe uriya mugore si uwawe ngiziyerekwa agire ityo agire za ya tekinike amuvi muzi neza kumbiro tipu mubingwa yakiriye iki amafaranga ni tekinike ya gutya ntibirimo dedwa za hano ntizirimo za gutya tsuki gutya ntiziriho ahubwo reka dukoreshe tekinike dukoreshe n'ijambo n'ibyanga tugire dutye turavibra cyane tumere nk'amadebe yirangira urumve vo rero ntago ndi buze kukubwira ngo ubutumwa buryana ndakubwira ngo ihanganire umugabo ihanganire umugore ariko kubera ko babukuye amenyo ntibiriho pastor se kukubwira gutyo ninde arakubwira ko nimba umunani niko basigaye bigisha si bose abantu bamba bari gukunda kuvuga iby'Imana imbwiye arakubwira ko nimba umunaniwe n'ibyanga kandi twibukiranye ko basezeranye ngo tubyaye tutabyaye dukize dukene nzagukunda nzagukuya kuya nzakurinda tuzatandukanywa n'urupfu ariko twumvikana ubu divorce yabaye urupfu ni rwo rupfu rwaje ubu ngubu rero kandi evode nutabikora attention
nutabikora ndakikemurira nutabikora pasteur runaka kwitonda nkamushaka kuko titre ya pasteur arayifite mosherami ndaguha amafaranga unkireho hari ibintu rero imana iziha abantu abantu batabibaze hari abantu bimitsa abandi mu gihe cy'abantu imana itabibaze bashyira aba pastor bashyira abarimu bashyira abahanuzi ubwo ndi kuvugira muri rusange bashyiraho ba kanoni cedikoni urumva bashehe urabyumva ibyo bivaho tujya kuri marishiyare mu idini kubera kandi icyo gero cyarangiye nicyo kigiye kurangira n'ikimana yambwiye niho yambwiye ngo ubukristo bugiye kuryoha urumva ubukristo bugiye kuryoha gutwika bamanuka kwaheshwa maneno kwisha bigiye kurangira ibi byo guprofita byo gutubura ngo imana iravuze ndakwambiya itavuze bigiye gufiyiringa ahubwo umuhanuzi wanyawagaragare wambaza ngo bizamuryohera gute rero uwo muhanuzi bizagaragara gute bizagara mu gihe yahagaze mu cyo akavuga iby'imana imubwiye kandi abantu batabyemera abanyedini yes n'abandi bantu benshi nigiye gisaba umuntu gusenga igihugu kidasaba gusenga n'urugero igihugu mvuga ni igihugu cy'iwacu mu ijuru kidusaba gusenga ariko iyi si turimo nigiye gusenga biri gukama niho rero umukristo wanyawe agiye kuryoherwa n'ubukristo kugira ngo byumve neza nigiye cyo kugira ngo Adrien mbwirize ubutumwa bwiza ntari gutwika ntari no guprofita dekada rinye za zindi batekoreshaga na tekinike za zindi mwibutse ko izo rinye zavuyeho izo gupasura imisego zivuyeho bakaza bakavuga ko ibintu bitabitse baraye babitabitse bagashyiraho akamenyetso ibyo ni mu gihe cy'abantu ibyo rero bigiye kurangira imana ikore live bigaragare ukijijwa kizwe udakizwa ibi byo kuvuga ngo ndi umushumba ngo ndi pasitori ya baba uwimitswe n'imana uwahamagawe n'imana bigiye kugaragara impamvu ni iki iminsi tugiye kwinjiramo irabisobanura nigiye kugaragaza nigiye gucangura ubu turi mu kivunge turi mu gihe cy'abantu kandi abantu bari gusenga amatakira ngo ye ariko iminsi iri imbere bigiye gusobanuka bigiye kugaragara imana igaragaza umwana wayo n'umunyedini igaragaza usenga n'udasenga igaragaza uwiyiriza ubusa n'utiyiriza iki ubusa evode kuko impamvu ni iki kugira ngo abantu babyumve ni igihe gisaba ko bucya kandi burije ntiwambwira ngo njye ngo nabaye ngo mu bihe by'ububyutse ngo mbaho ngo mvuge indimi igihe kigusaba kuvuga indimi kitaragera iki ni cyo gihe rero cyo kugira ngo nimba uzivuga koko zeruye uzivuge impamvu ni iki ugiye kugeraho bagucecekesha bakubwire ngo wivuga ni igihe rero cyo kugira ngo umuhamagaro ukore apani dini umuhamagaro w'imana apani w'idini umuhamagaro w'imana apani wa pasitoro cyangwa wa mushumba ndavuga ku bana b'imana ntago wavuga ngo njye ngo ntago nakiba ndaguhakaneye kereka ubonye iduka ririmo samiriyo cyangwa de samiriyo izo de samiriyo evode umuntu ukazimusigira ugasanga atibyeho na bitanu uravuga ngo uyu muntu ni umukirisito kuko za mbaraga yakoresheje zo gutegeka ibyaha no kurwana n'ibyaha nizo zigaragaza ubukirisito n'ubumuntu
ariko igitangaza kirimo kugira ngo abantu banyumve neza iki si cyo gihe gibisaba kugira ngo abantu basenge cyangwa ngo bakiranuke kuko kw'iki gihe isi ya none iyo umuntu afite ifaranga n'umwami abonye rero nuka kwiba kugira ngo profite arakubwira ngo agakiza ngiye kuba nkarambitse hasi ariko igitangaza kirimo ako gakiza ukarambitse hasi Yesu akaza kandi aje gutwara itorero harya yagasanga hasi byumvikane ntago wagenda n'undi wambwira ngo ntiwasambana utabonye abagusambanye no kere kuri umugabo cyangwa uri umugore cyangwa uri umukobwa ugahura n'abakubwira ngo dusambane turyamane ukababwira ngo ngende umukirisito ndakirijwe buri uriya mukobwa w'umuswedwe ubukirisito bwari butaragaragara neza bwagaragariye kw'iki gipimo cya wa mwana w'igikomangoma yabenza akavuga ngo ngende umukirisito every day every time buri munsi buri sa buri munota nzahura ndiwe uretse nibyo niteguye no gupfa finaroma yanjye nzahura ndi umukirisito kuko imana yarambwiye ngo mbaze abantu ngabantu bavuga ko bazi imana ngari kuzabambarize ngo imana biringiye bazi yariyo ndayibaza nti siyo mana uvuga abantu biringiye niyi irambwira ngabantu ntago bakinsenga basigaye basenga imana y'abagabo abandi basenga imana y'amafaranga abandi basenga imana y'amazu ndibaza nti ibyo bintu nibiki kandi ne wabaza ngo sibyo nibiki nuko bapushingaga ku nzu n'abagabo iyo birangiye birarangira icyo bapfanaga n'Imana nuko ibahabagabo nyuma y'abagabo n'amazu n'akazi ntaga Imana kiriho bagomba gutwika bakaryoshye urumve vo gutwika rero no kuryoshya bigiye kurangira bifeyiringe bipfe ahubwo ni bosti for last ndafashije nicyo gihe cyo kugira ngo umuntu akorere Imana ari mu bintu azi neza apana guprofita nori wisti for you lie dekiriusti ni igihe cyo kugira ngo utindane n'Imana bigaragara ni igihe abantu baciye gusenga n'Imana babo n'abantu babimuye mu gusenga yewe ntago ibyo ndibo bice ku ruhande abantu bakagwa ati usengera no mu rugo kandi koko wareba ugasanga Imana irahari ariko ni igihe cyo kugira ngo umuntu usenga bya nyabyo bigaragare ko asenga ni igihe cyo kugira ngo umuyumbe w'Imana cyangwa ukijijwe abigaragare nicyo gihe rero Imana yambwiye ko ubukristo bugiye kuryoha oh ndafashijwe uri we last uri bostik is for mest ukaribo ukagenda ribo ukagenda wumva biryoshye ugahatana gusambana ibyo byo kuvuga ngo ndasa reka da ugahura n'abagusambanye ariko ntusambane niho bigiye kuryoha rero nibwo bukristo Imana yambwiye abantu bataza kumva ko nahanuye za visa bajya babaha aguye ngo Imana iguhaye visa nagacurama ariko nagacurama twibukiranye ko burya no munsi natubamo no muri gereveri uducura amatobamo ariko basigaye baduha abantu ubuze cyangwa ahita agira cyati ira irambwiye ngo igwaye agacuramo ntago bajya baduhanura se ntago bize baraduhanura kandi aducuramo bavuga ko ari za nzu za kadasitere yego ariko kugira ngo ubyumve neza ko yavuze indi makubwira ko igwaye agacuramo ariko akakubwira ko igwaye ugiye hanze uje ariko reka ko kanayiguye ikiri mu muntu n'icyo kimusohokamo ni igihe rero cyo kugira ngo ubukristo bugaragare nicyo nasorezaho nuko Imana yambwiye ibyo guprofita igihe cy'abantu mukirimo nimugire vuba rero n'igihe cyo guprofita mukavuyo biri kugenda bitagarande igihe cyo kugira ngo ubutumwa mwumukuru amenyo mwarabikoze ariko ndashimira Imana ko yisigarije 2007 ko Imana ifite abo yizigamiye igihe cy'Imana rero kirageza aka kantu byenda sina reka nkavuge ariko mu uyu mwuka w'abantu
no mu mwuka uwo ko kwinangira wo gushaka Imana uriya mwami bita Ahabu ngo yaraporofisa ashaka Imana ngariko abona uruzabibu aravuga ati ngewe kugira ngo uruzabibu runjyane ndagutsinda yica umugabo bita Naboti amaze kubyendizo nkuru sinzi njyamo amaze kwica Naboti w'Iyezereli Yezabeli basibanganya ibimenyetso bashaka abagabo b'ibigoryi ubu hari abantu abana b'Imana babasibanganyije ku ikarita yo mu madini ku ikarita yo mu bukirisito bakabisibanganya ariko ndashimira Imana kidapfa kizirikana none ukuntu byaje kugenda kugira ngo ane ku musozo ngahabe mu nyuma ngimana n'abantu ariko ubundi wambwiye ninde muntu wadushukashukira habo ngo mwijuru ngo abora numwe ariko ngo avamo umwuka umwe baravuga ngo ngenza mushuka ngo witeka rwanda ati mbese uzamushuka gute ko tubize nje mu bantu zibahabu mindu ku mwuka w'ikinyoma urumva mimara gwindi ku mwuka w'ikinyoma abantu bose babose nzabayobya mwijuru baravuga ati iyi nama voila iniyo ngo none umwuka araza ajya mu bantu bose bahabu ngo maze kwageramo habaribuka atari kuziko burya iramati igariyate uziko burya arahaco ariko nubwo abafilisitiya cyangwa abantu bari uziko arahaco ngajya kugirisha inama umwami w'Ubuyuda Hezekiya ngo barangije ngo baratera ngariko ngo bagiye gutera ngo umwe aravuga ati ninde muntu numwe mu bahanuzi bose nta mundi muntu twagisha inama aravuga ati bose ariko bavuje ko nituterera amati igariyate uwiteka zatugabiza nahari ahaco finaroma ngana ku musozo byarangiye ngo yibutse ngo umuntu umwe bita Mikayo tamuhanurira ibyiza ni igihe rero cyo kugira ngo abantu b'Imana bagaragare nicyo nshatse kuvuga mu gihe abahanuzi bose bahuje indimi b'umwami bita habo tumugereranye n'isi gereranye n'ibindi bintu ndashatse kuvuga ni igihe cyo kugira ngo Mikayo agaragare ubukozi bw'Imana bwe bugaragare ni igihe rero cyo kugira ngo uwera yere murakoze nicyo navuga Adrien ndumva ku butumwa Imana yaguhaye ntacyo umuntu yarenzaho wena mbere yuko dusoza una dusengera umuntu ashobora guhita yibaza ngo umuntu akurikiranye ubu butumwa ese akwiye gukuramo iki akwiye gukora iki nyuma yo kubwumva bibiri ndavuga ngo nibayumvira bakayikorera bazarama ijambo rikavuga ngo nimwemera mukumva inkota y'Uwiteka nizabarya muzarya ibyiza byo mu gihugu ariko nimwanga mukagoma inkote zabarya nibaguma mu byo barimo inkote zabarya nibemera bakumvira bazarya ibyiza byo mu gihugu ubwo nsubije mu magambo make avuga ngo abakirisito nibabe ubukirisito kuko nige gisaba kuba twaba abakirisito b'inyangamugayo kuko ibindi byose bigiye gufeyiringa cyangwa bigiye gutagaranga cyangwa agaciro ikinyarwanda cyiza ubirimo wese uri mu gihe cy'abantu uri mu gihe cyuko ari gushaka gusenga amatakirangoye cyangwa ari gusenga amatakirangoye uzi ko inda yiwe yabaye imva bashinguramo nabireke nasaba Imana imbabazi iramugirira neza ntago Imana ivuga ibi bintu kugira ngo abantu bumve ngo byacitse ahubwo yabivuze kugira ngo ikuburire uhinduke ariko nanone niwanga ibintu byose bigira icyiza ndetse n'ingaruka ibyiza uri gukora bifite ingaruka nziza n'ibiburi gukora birazifite no kuvuga ngo icyo biba n'icyo sarura nubiba amahoro urayabona nubiba urwangura rubona nubiba umwuka w'Imana neza ukagira neza Imana irakwiyereka no kuvuga ngo nibahindukira Imana irabagira neza ubukristo burabaryohera ariko nibyangana none icyo gihe kirarangiye cyabo igihe cy'abantu n'igihe cyo guprofita biri kurangira pe aha reka tugushimire ku bw'uyu mwanya wameye kuduha kugira ngo tambutse iby'Imana yemeye kukunyuzamo namwe ndabashimiye ubwo mwampaye uyu mwanya ni byiza ko Imana yampaye ubutumwa ikampaho mbuvugira ngakomanga mu kampa audience nkinjira Imana ibaha umugisha kandi abantu bo ku isezerano ndabakunda Imana ibaha umugisha mbibutse kandi ko mushobora gukomeza gukurikirana inyigisho za Adrien kuri Horeb TV uretse kuri Horeb TV umuntu yakubona gute ubundi ukadusengera tugasoza okay murakoze kuri Horeb TV wambona
ari inyigisho n'ibindi biganiro ariko no kuri telefone umuntu yambona nakamenyetso ko guteranya ukandika 25 ukajya wakandika 0 7 8 17 274 44 kamenyetso ko guteranya 25 ukandika 0 7 ugashyiraho 8 ukandika 17 ukandika 4 17 ukandika 270 ugaherutsa 44 naho umuntu yankura murakoze kandi niwemera ukihana Imana irakubabarira ariko nuguma kugira ibyo ngibyo umuntu wese agira samedi ndetse na samudi igihe cyaho kiraje ndetse kiri bugufi kandi birakwiriye kuwihana kuko notihana n'ubundi amaherezo y'inzira ni mu nzu ndagushimiye Adonai umaye umwanya mwiza wo kugira ngo ntambutse ibyo ntuma cyangwa ibyo wanto sigekira umuntu wese wumvise ubu butumwa kugira ngo aguhindukirire nadahinduka nibiri boste fore drost iri dansire widraye ibihembo birahari n'ingororano zirahari ngwino rero mwami ushyigikire buri umwe wese wumvise ubu butumwa akaburangiza kandi umufashe kugira ngo ahinduke ndabigushimiye kubyumvise mu izina rya Kristo Yesu amen Imana ibahe umugisha shalom.